稣你为受的阿主你有推过的人你没把把路你别啊卡图苏山阿西Yesu ashimwe ndabasubije mwese bari mu nzu y'Imana ndabasubije mu y'Imana nyuma kuri Kwizera TV mwese ndabasubije mu izina rya Yesu Imana ibahe imigisha tugize umwanya mwiza wo kuvuga ijambo ry'Imana mutega amatwi mwumve ikibana tuzaniye dusenge urakoze mwami Yesu turagushimiye cyane kubwira ijambo duhaye duteze amatwi asanzwe na imitima yose dutegereje kumva icyo tubwira kandi turakwishimiye rero Yesu twigishe ngino mwami Yesu buri wese yunguke sabi bwoko bwawe abari mu rusengero nonaha n'abazumva ijambo ry'Imana nyuma kuri Kristo Yesu TV abo bose ndabasabiye mwami kugira ngo buri wese umwiteho buri wese umuhe imigisha buri wese umubere igisubizo mu byifuzo afite Noi nibutse abarwayi ngo bakize abarwayi mwami ndabasabiye bari gutaka bari kuribwa bari kubagwa bafite ibibazo bitandukanye mwami by'uburwayi ndabingiye mu izina rya Yesu kugira ngo ubakize kuko urabishoboye kandi ndagushimiye mu izina rya Yesu niho byambaje amen Yesu ashimwe tugize umwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana ngiye gusoma ijambo Imana impaye mu Baheburayo igice cya cumi na kabiri turasoma umurongo wa gatatu B n'uwa kane A haravuga ngo kugira ngo mudacogora mukagwa isari mu mitima yanyu mwebweho ntimuragera aho muvusha amaraso mu ntambara murwanya ibyaha gasubiremo kugira ngo mudacogora mukagwa isari mu mitima yanyu mwebweho ntimuragera aho muvusha amaraso iri ni ijambo rikomeye cyane uyu munsi Imana impaye ijambo rigenewe cyane cyane abakristo ariko n'abandi nabo bashobora kuboneraho bakagira ibyo bigamo kandi byabafasha mu buzima turacyari mu isi ijambo Imana impaye uyu munsi ni ijambo navuga ngo commitment navuga ko ari ijambo rivuga kwiyemeza kuba mu byo wemeye kwiyemeza gushikama mu cyemezo cyiza wafashe kwiyemeza commitment impamvu ijambo nategereje ko ari uko dufite ibiturwanya kandi bikomeye kandi burya ntabwo urwanywa kubera ko ari umuntu mutoya urwanywa kubera ko ari umuntu ukomeye uri umuntu ufite icyo umaze reka mfate nk'urugero Yesu amaze kuvuka umwami Herode yafashe icyemezo cyo kwica abana bose bafite imyaka ibiri gusubiza hasi uwo mwami yashaka ko Yesu yapfa muri abo bana kuko yaravugaga ati havutse umwana kandi uyu mwana uvutse biri kuboneka ko azaba umwami urumva Yesu ntabwo yari yoroshye yaravutse nyine nk'umwami kandi kuko ni umwami gusa ikibazo ni uko nyine abana bose barapfuye ikibabaje nyine ni uko abo bana bapfuye nabo nyine birumvikana birababaje ariko abana bose barapfuye ariko utarapfuye muri Yesu kandi ari we wahigwaga ari we wagombaga gupfa kubera ko Herode yari amaze kubona ko uwo mwana uvutse aremporuta ari umwana ukomeye uzaba umwami ari umwana uteye ubwoba umwana udasanzwe ntabwo satani arwanya ibintu bya fake ntabwo satani arwanya umuntu
uciriritse satana arwa arwanya cyane umuntu wigira kamaro umuntu ufite gahunda ikomeye mu murimo w'Imana umuntu ufite gahunda ikomeye ku buzima bwe ufite cyamaze umuntu Imana ibona ko ari ingenzi satana arwanya umuntu nk'uwo nguwo kugira ngo arebe ko imigambi myiza umuntu afite yapfiramo Yesu ntabwo yapfuye Yesu yabayeho kandi Yesu yakuze ari mu buzima bugwanwa Satana arwanya Yesu cyane ku buryo bukomeye n'abantu barwanya Yesu cyane ku buryo bukomeye ariko Yesu yari afite commitment Yesu yari yariyemeje kuza gucungura umuntu yari yemeje gucungura umuntu kandi yabigezeho Yesu yabigezeho yacunguye umwana w'umuntu Yesu yacunguye abantu nkuko byamuzanye nyine kuri isi Yesu yari afite commitment yari afite kwiyemeza ko agomba gucungura abantu kandi yabigezeho uyu munsi nawe ugira commitment mu buzima bwawe mu gakiza kawe ugira commitment ugire kwiyemeza wiyemeze kuko ibiturwanya bibabere kandi bifite imbaraga kandi ibyo bintu bigera ku muntu wese ukijijwe kugira ngo anyeganyege niba bishoboka ave mu gakiza ariko commitment kwiyemeza uyu munsi ni umunsi wo kwiyemeza agakiza twinjiyemo twiyemeze tukagumamo ibiturwanya bizaza ariko tukagumemo commitment kwiyemeza kumaramaza mugume mu gakiza k'Imana mwe kujegajega tonona natubwiye ngo mwebweho ntimuragezaho kuvushwa amaraso mwebweho ntimurageraho muvusha amaraso nuvuga ngo mu bitugerageza hari naho bishoboka ko umuntu yageraho avushwa amaraso ibintu ntimurageraho ngaho nuvuga ngo ibikugerageza uko bigana kose nturageraho bagutera icyuma nturageraho bakuvusha amaraso muri kugeragezwa koko birakomeye ariko ntimuragezaho muvushwa amaraso nta mpamvu yo kudakomeza nta mpamvu yo kutiyemeza nta mpamvu yo kudakomeza urugendo nta mpamvu yo kudahangana n'ibitugerageza nta mpamvu yo gutsindwa nta mpamvu yo kubivamo ntayo uyu munsi Imana yampaye ijambo ngo mwibivamo mwiyemeze mugume mu gakiza mugwane ntabana nziza yo kwizera kandi muzatsinda mu izina rya Yesu uyu ni umunsi wo kwiyemeza commitment kumenya ibyo ntiwinjiyemo nabatavuga ko ijambo ry'Imana uyu munsi rigenewe abakirisito ariko no mu buzima busanzwe mu byemezo byiza muba mwafashe mujye mwiyemeza kubigumamo hari umuntu nagize kuvuga ngo banze wari umupadiri wigishije mu bukwe aravuga ati kandi nk'ubu ngubu ati abantu mwashatse muri aha ngaha ndamutse vuze ngo abemeye ko mwatana uyu munsi nabo mwashakanye muzamure ibiganza nubwo mutazamure ko nzi ko mwe abenshi mwavuga ngo ngize amahirwe nabagize amahirwe bo kuko ntandukana n'uwo twashakanye hari benshi bifuza kuba batandukana n'abashakanye kuko nta commitment bafite ntabwo biyemeje ntabwo bazi ibyo binjiyemo ko ni ibintu bisaba commitment kubana n'uwo mwashakanye ugomba kuba ufite commitment yo kubana nawe kugeza mupfuye nk'uko nyine kugeza umwe atashye cyangwa se kugeza impande ivuze nk'uko mwabisezeranye commitment mu rushako kwiyemeza mu rushako igomba kubaho ukabuze uko ugomba kubana n'uwo mwashakanye nk'uko mwabisezeranye cya gihe ku munsi w'ubukwe commitment kwiyemeza kubana n'uwo mwashakanye bigomba kubaha icyemezo kidakuka kwiyemeza kubana n'uwo mwashakanye hari abandi bava mu byo basezeranye nabo bahanye amasezerano aya n'aya kandi amasezerano meza ugasanga umuntu abishingutsemo ugasanga umuntu abivuyemo kandi yari yemeje ko atazahemukira uwo muntu mu kinyarwanda bajyaga bavuga bakora umuhango wo kunywana bakanywana kugira ngo mbese he kuzabaho
umuntu we mu kirundi bagakora mu muhango ndibira ko habikurikizaga urebye uko byumva bakamwana amaraso agene ngo uko dusezeranye gutya twe kuzabivamo commitment mbese turiyemeje tuzabivamo imiryango yacu izabana turabyemeje bakamwana kandi uko bakabigeraho kuko kubwayo maraso babaga bakoresheje nyine banywana amaraso ayo maraso ntegeza ko yabafasha kwibuka bakibuka ko hari isezerano bahanye kabantu bati twaramwanye twagiranye amasezerano tunywana amaraso none kubera iyo mpamvu ntabwo tugomba guhemukirana ayo maraso yabafashaga kwibuka ko habaye isezerano ariko si ngombwa ko abantu banywana amaraso kugira ngo bagire commitment mu byo basezeranye si ngombwa ko abantu banywana amaraso kugira ngo bagume mu bintu byiza biyemeje kubanamo ku bintu bumvikanyemo dushobora kugirana amasezerano dushobora kugera ku byo gukomeza kuba mu byo twumvikanyeho nta n'amaraso tunywanye commitment kwiyemeza bikaba mu mutima wawe ukavuga uti sinzava ku ijambo sinzava ku cyemezo cyiza nafashe ukakigumamo kandi ukabishobora uyu munsi wa n'ijambo ryo kwiyemeza duhawe kwiyemeza mu gakiza k'Imana abantu benshi abakristo benshi bafite ibigeragezo bikomeye bafite ibibabangamiye bikomeye bafite ibintu byinshi bibasubika kuva mu gakiza k'Imana ariko mwikavamo mwiva mu buntu bw'Imana mwiva mu gakiza k'Imana ahubwo mushikame mwiyemeze kuko muri mu mwanya mwiza kuko muri mu masezerano hagati yanyu n'Imana kandi amasezerano abaganisha aheza uyu munsi urumva bimeze bite mu bugingo bwawe umaze gucika intege umaze kwiheba umaze kumva kwigerageza bibaye byinshi kandi bikomeye hano haravuze ngo mwebweho ntimurageraho muvusha amaraso nubwo uri kugeragezwa bwose ariko nta maraso yawe arameneka nta n'ubwo mbikwifuriza nyine nubwo ugeragezwa bwose ntabwo urageza aho uvusha amaraso uyu munsi imana yampaye ijambo rigusaba gukomeza kwiyemeza ibyo winjiyemo ntujegajege ntubivemo kandi ukumva ko ugomba kubibamo kuko iherezo ryabyo ni ryiza commitment mu gakiza igomba kubaho ugomba kuvuga uti nakijijwe nta mpamvu yo kujarajara nta mpamvu yo gucika intege nta mpamvu yo gutekereza ibintu byo kuva mu gakiza nta mpamvu nimwe ufite yo kuva mu buntu bw'Imana nta mpamvu nimwe ufite uyu munsi iri jambo ryo kwiyemeza iri jambo rya commitment ndashaka ko muri tahana kandi rikaba muri mwebwe njye ndeba abene bacu tubana nawe ariko tudahuje urugo njye ndeba ukuntu bateye bafite ukuntu bateye neza burya nabyo ntabwo duteye nabi ndashaka kubavuga aho akantu keza nawe ubonyeho aba bantu tudahuje urugo iyo akijijwe ndetse ko biba byavuye kure nawe kugira ngo azakizwe agomba kubanza kubyumva intelegitueroma kubyumva mu bwenge akareba n'ibyo bintu azabishora akareba n'ibyo bintu ari byiza ariko aba bantu uri kuvuga nyine tudahuje urugo iyo akijijwe aba akijijwe kuko bakizwa mu buryo bw'umwuka sipiritueroma ariko banakizwa mu buryo intelegitueroma mu buryo bw'ubwenge naho bakizwamo cyangwa se bibi agakiza kabinjiramo mu buryo intelegitueli no mu buryo sipiritueli no mu buryo bw'ubwenge no mu buryo bw'umwuka noneho iyo abantu rero bakijijwe akenshi ntabwo babivamo kuko ni ba bantu nyine bagira commitment bariyemeza iyo akunze ikintu aba yagikunze iyo acyanze aba yacyanze ubwo rero iyo akunze agakiza aba yagakunze nyine iyo akunze Yesu aba yamukunze nyine iyo ahisemo gukizwa aba yahisemo gukizwa nyine kandi akabikunda kandi akabibamo akagira commitment mu gukizwa kwe agakizwa pe wabagaye ibindi ariko yakijijwe aba yabyinjiyemo kandi aba afite commitment aba yariyemeje gukizwa nyine ntabwo bapfa kujyamo nabo ariko yagiyemo abakijijwe twe rero
twebwe bene wacu nanjye ubwo ndimo nabo dukwiye gusa nk'abigana si ukuba ko twabigana mu bintu yenda byose nabaye ko tubagaye yenda ariko nko mu gukizwa dukwiye nako gukizwa dufite commitment y'agakiza twahawe dukwiye gukizwa dufite kwiyemeza kukagumamo ntube mu gakiza uyu munsi wumva ejo wakavamo ukaba uri mu gakiza ariko umuntu yakubwira nk'ijambo ukaba ati ibintu wabivamo kuko aho umuntu ukagiragazwa akaba ati ibintu ubundi nabigiyemo nabaye nte buya gira commitment mu gakiza domo kwiyemeza kuwe muri wowe we gutekereza ibyo kuva mu gakiza ibyo gitekerezo cyo kuva mu gakiza kibagirwe muri wowe uhora uvuga uti ndakiriwe kandi nzakora nkizwa hisemo guhora nkizwa ngashingwa mu gakiza ke sinzava mu gakiza ke urumva commitment ntabwo bayishyizemo mpisemo guhora nkizwa nkashingwa mu gakiza ke kandi sinzava mu gakiza ke iyo ni commitment kwiyemeza kuba mu gakiza kandi bihesha n'amahoro kuba mu bintu wemera ko ari byo ko ari byiza kandi ukumva ko utazabivamo ukabishikamamo kandi ukaba witeguye ko icyaza cyose kitabikuvanamo haba ibigeragezo ntibizakuvana mu gakiza hano turavuze turasomye ngo mwebwe ho ntimuragera aho muvusha amaraso mwe ntabwo muragereza aho bavusha amaraso hari ibihugu bimwe na bimwe basenga bihishe kuko babonye barabica iyo basenga mu izina rya Yesu hari abantu bahirwa ko basenga mu izina rya Yesu bakabahiga ngo babice ariko urumva nabo barasenga utoma afite commitment abo bantu barasenga bati nubwo baduhiga ngo tuzasenga mu izina rya Yesu none bimwe murasenga babinginga ntawe ubahiga nta maraso muzavushwa kujya gusenga domo ni ukugenda mu widegeye ibyo gusenga nta muntu ukubuza ntawe uguca intege ntawe ukurwanya babahendahenda ngo mujye gusenga ahubwo bati nyaboneka muze mu nzu y'imana muze musenge ugasanga ahubwo wowe ntubyitayeho abandi bari gusenga babahinga ngo babice ariko urumva bafite commitment abo basenga baba bati twebwe nubwo batwica ngo tuzajya gusenga none mwebwe mufite umudendezo wo kujya mu rusengero nta muntu ukubuza ntawe uguhiga mujye mu nzu y'imana mugube mu gakiza k'imana mube mu mana mufite commitment mwiyemeje mwa abantu biyemeje kuguma mu gakiza k'imana mwa abantu biyemeje gushikama kuri Yesu mwa abantu biyemeje kurwanya ibyaha mwa abantu biyemeje guhangana n'ibigeragezo kandi mukanesha mu izina rya Yesu mwa abantu biyemeje kuguma mu gakiza k'imana mwa abantu biyemeje kutajegajega mwa abantu biyemeje kutavamo mwivamo kwetu ni ubwiye sate se kuvaho tukajya kuri indi ko niwo utanga ijambo ry'ubugingo petero yari amaze kubona ko kuva kuri Yesu ari igihombo twakuvaho tukajya kuri inde twakuvaho tukajya hehe mwiva kuri Yesu mwiva muri Yesu mushikame mu gakiza mugumemo ni heza ntabwo mwibeshye ntabwo muzicuza uyu munsi Imana yampaye ijambo ngo mwebwe mwamaze kumenya Yesu mugumemo hirya Yesu ni habi mugume muri Yesu mugira commitment mwiyemeze kuguma mu gakiza mwijegajega mwigira ubwoba mwitinya mwigira ibintu mwumva byabavana mu gakiza mwiba abantu mwiteguye kuba mwakumva ikintu mukaba mwagenda oya icyo ari cyo cyose cyaza cye kuzakuvana mu gakiza k'imana mwiyemeze mugume mu gakiza k'imana ni heza ntabwo mwibeshye mwarisemo neza kuko kuba muri Yesu ni umunyenga kuba muri Yesu bitanga amahoro kuba muri Yesu kandi bitanga ibyiringiro ko ejo hacu ari heza mu gihe gitaha tuzaba turi mu ijuru tuzaba turi ahantu heza tuzaba turi mu munezero abandi bazaba bashya abandi abanze kwemera Yesu bazaba bari kugurumana induru bataka nta butabazi twebwe turi mu ijuru tunezerewe aho hantu niho tuzajya ho mu ijuru uyu munsi niho turi kubabwira ngo mugume muri Yesu kuko kuguma muri Yesu niho ibyo bizabahesha kujya aho hantu heza tubabwira mu ijuru mugire commitment mugire kwiyemeza mugire ibitekerezo bizima mwiba abantu baje hagurika mu bitekerereze
mukizwe spirituellement na intellectuellement mukizwe mu buryo bw'umwuka kandi mukizwe mu buryo bw'ubwenge mind zanyu ubwenge bwanyu ubwonko bwanyu no mu mutwe hose mugira commitment muvuga muti ibintu twinjiyemo ni byiza twamaze kumenya Yesu ko yakijijwe ntabwo tuzabivamo mwe kuva muri Yesu mushikame muri Yesu mwe gutekereza ko mushaka kubivamo mwe gutekereza ko ari impamvu yaboneka ibavana muri Yesu iyo mpamvu ntayibaho nimwe nta mpamvu nimwe byagombye gutuma utekereza ko wazava muri Yesu iyo mpamvu ntayo nta gaciro ifite nta mpamvu nimwe yatuma uva muri Yesu mugira commitment mwiyemeze kuguma muri Yesu uyu munsi ijambo rije vuga ngo mugume muri Yesu mwijegajega kandi mwitekereza ko ari ikintu cyaza cyabasunika ngo muve muri Yesu ntimuzakemere mu izina rya Yesu ngo ntabwo muragezeho mu bushwa amaraso mwebwe muracyasenga mu mudendezo ntabwo bahiga mufite freedom yo gusenga nta danje nta bintu biteye ubwoba bibegereje ngo bibace intege mwe gusenga murasenga mu mudendezo murasenga mu by'ukuri nta mpamvu nimwe batera ubwoba ubwo rero mushikame mugakiza k'Imana mugumemo ni heza mugira commitment mwiyemeze kugumamo mwitekereza ko mwavamo wivuga ngo ejo nduba nazavamo wivuga ngo ndumva ngo ngiye bitageze gutya navamo nta mpamvu nimwe nubwo buri iki niki ntuzavemo nubwo agira impamvu ikomeye ikunyeganyeza ntuzave muri Yesu uyu munsi mwiyemeze kuguma muri Yesu nibyo byiza mugumemo mugume muri Yesu tujye gusenga Imana ushobora kuba ufite impamvu yenda yo gucika intege kubera ubuzima uri gucamo ariko uyu munsi ijambo rije rivuga ngo gira commitment iyemeze kuguma muri Yesu hari byinshi byaduca intege muri iyi si hari byinshi bitugerageza hari byinshi biza bikomeye mu buzima bwacu bigasa nk'ibitunyeganyije ariko ngo mugire commitment mugume muri Yesu ibintu byose imiyaga yose uko yazihuha imeze gute ntikuvane kuri Yesu wigira intekerezo zigutekereza ko wabivamo oya uyu munsi iyemeze kugumamo nta mpamvu n'imwe Imana iri kuduha n'imwe yatuma tuva muri Yesu nta mpamvu n'imwe twemerewe kwemera ngo ituvane muri Yesu uyu munsi Imana yampeje ijambo rya commitment ryo kuguma muri Yesu ryo kwiyemeza kuguma muri Yesu uko byagenda kose uko byamera kose icyari cyo cyose n'uwazi uwo ari we wese ntakuvane kuri Yesu tugiye gusenga Imana wisuzume urebe ibikwigeregeza ntibyagura ariko ntibikuvane muri Yesu muri Yesu ni heza ntago zicuza kwagumye muri Yesu urakoze mwami Yesu kubwo ijambo ryawe nitubwiza ko tuvusha amaraso ariko turageragezwa kandi kubyo bunakomeye ariko dushoboze kugira commitment dushoboze kuguma muri wowe Yesu dushoboze gushikama kuri wowe Yesu dushoboze kuguma mu gakiza mwami Yesu dushoboze guhagarara dushikamye dushoboze kunesha byose dushoboze kwiyama ibintu byose byaza kutujyana hirya yawe Yesu turakwinginze mudushoboze guhera uyu munsi habeho commitment habeho kwiyemeza ku muntu wese ukumvira ijambo byamaje mu izina rya Yesu amen amen Imana ibigisha mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti yacu.